uburyo bwo kuboneza urubyaro bw'inshinge. Kuboneza urubyaro ni uburyo bukoreshwa kugira ngo umuntu yirinde gusama inda mu buryo atateganyije. Kuboneza urubyaro bikorwa habuzwe intangangabo guhura n'intangangore, ubundi hagahagarika umusaruro w'izo ntanga gukurira muri nyababyeyi cyangwa hakaba gukuramo inda bikorewe kwa muganga honyine. Mu buryo bwinshi bwo kuboneza urubyaro harimo gukoresha agakingirizo. Mu buryo bwinshi bwo kuboneza urubyaro harimo gukoresha ibinini. Mu buryo bwinshi bwo kuboneza urubyaro harimo gukoresha inshinge. Mu buryo bwinshi bwo kuboneza urubyaro harimo gukoresha kwambara agapira n'ubundi. Aha rero mu kiganiro amagara n'ubukungu tugiye kuganira cyane ku buryo bwo kuboneza urubyaro hakoreshejwe inshinge. Bityo turarebera hamwe itandukaniro ry'ubwoko bw'inshinge zikoreshwa mu kuboneza urubyaro. Muri iki kiganiro turarebera hamwe uburyo izi nshinge bazitera mu gihe umuntu yifuza kuboneza urubyaro, ndetse n'uburyo butandatu bugaragaza itandukaniro ryo gukoresha inshinge n'ubundi buryo bukoreshwa mu kuboneza urubyaro. Reka tubanze tubashimire kuba mugiye kubana natwe muri aka kanya tubungabunga ubuzima bwacu. Mu Kinyarwanda bagira bati abatabizi bicwa no kutabimenya. Natwe tukagira tuti abatarabimenya bicwa nuko batarakora subscribe kuri iyi channel Mizero Media ngo bamenye ko amagara ari ubukungu kandi ko kwirinda biruta kwivuza. Niba utarabikora, nyabuneka kandi subscribe kandi ukande kuri iyo nzogera byegeranye, kuko nibwo buryo bwonyine rukumbi buzagufasha kubona ibindi biganiro tubategurira. Ikindi kandi wadusanga no kumbuga nkoranyambaga zacu zose, Facebook, Instagram ndetse na Twitter, ujya hashakirwa ugashakisha Mizero Media ubundi ukadukurikira. Kudusangiza ibitekerezo byanyu ni ingenzi cyane. Bityo ubaye haricyo wifuza kutubaza, haricyo wifuza kudusobanuza, cyangwa haricyo wifuza kutwunganira kuri ingingo ndetse n'izindi twabagejejeho, nyabuneka twandikira muri comments hano kuri iyi channel. Mu gihe wakunze ikiganiro twabagejejeho, kanda like ubundi ntiwihererane ubu butumwa, ukoreshe ya ubisangize inshuti n'abavandimwe bawe kugira ngo nabo basobanukirwe uburyo bwo kubungabunga amagara yabo. Iki ni ikiganiro amagara n'ubukungu, ikiganiro mutegurirwa na Mizero Media mukakigezweho nanjye Nicole Giraneza. Ni ikiganiro mukurikira buri wa kabiri, kuwa kane ndetse no kuwa gatandatu. Reka tubibutse ko dukora ibi biganiro tugamije guhugurana no gusangizanya ubumenyi ku ndwara abantu turwara, imiti ivura ubwoko bwose bw'indwara ndetse n'ibiribwa bikungahaye ku ntungamubiri zifitiye akamaro umubiri wacu. Tubahaye ikaze aho tugiye kubaganiriza ku buryo bwo kuboneza urubyaro hakoreshejwe inshinge. Turarebera hamwe itandukaniro ry'ubwoko bw'inshinge zikoreshwa mu kuboneza urubyaro. Muri iki kiganiro turarebera hamwe uburyo izi nshinge bazitera mu gihe umuntu yifuje kuboneza urubyaro, ndetse n'uburyo butandatu bugaragaza itandukaniro ryo gukoresha inshinge n'ubundi buryo bukoreshwa mu kuboneza urubyaro. Ikiganiro kirambuye ni mukanya. Reka dutangire ikiganiro turebera hamwe uburyo bwo kuboneza urubyaro hakoreshejwe inshinge. Kuboneza urubyaro hakoreshejwe inshinge ni uburyo bukoreshwa batera umuntu urushinge rurimo imisemburo. Iyo urebye neza usanga ubu buryo bukora kimwe nko gukoresha ibinini, kuko byose bikoresha imisemburo yitwa estrogene na progesterone. Umusemburo wa estrogene utuma igice cy'ubwonko bita hypophysis kitarekura umusemburo witwa FSH, bityo bigatuma igi ridakura ngo rigere ku rwego rwo gutanga intangangore. Mu gihe umusemburo witwa progesterone utuma ubwonko butarekura umusemburo witwa LH, uyu wo ugatuma igi ridatanga intangangore ku munsi nyirizina w'uburumbuke. Iyo ukoresheje uyu musemburo nta ntangangore iboneka. Ikindi ni uko uyu musemburo utuma nyababyeyi itakaza ubushobozi bwo gufata no gukuza igi ryabonetse nyuma y'uko intangangabo yahuye n'intangangore.
Akenshi usanga inshinge batera umuntu ziba zirimo imisemburo yombi, cyangwa se ugasanga zirimo umusemburo wa progesterone wonyine. Reka turebe itandukaniro ry'ubwoko bwombi bw'inshinge zikoreshwa mu kuboneza urubyaro. Reka duhere ku rushinge rugizwe n'imisemburo yombi. Uru rushinge ruhagarika gukura kw'igi, rukanahagarika kurekurwa kw'intanga ngore zivuye mu igi. Uru rushinge rutanga umusaruro ku rugero rwa 99.5%, kandi izi nshinge ugereranyije n'ibinini bihuje iyi misemburo nuko udakenera kuzifata buri munsi. Akenshi bagutera urushinge rumara igihe cy'amezi 3 cyangwa ukwezi kumwe. Iyo baguteye uru rushinge, hari zimwe mu ngaruka zarwo wagira bitewe n'imiterere y'umubiri wawe, harimo kwiyongera ibiro. Iyo baguteye uru rushinge, hari zimwe mu ngaruka zarwo wagira bitewe n'imiterere y'umubiri wawe, harimo kubabara amabere. Iyo baguteye uru rushinge, hari zimwe mu ngaruka zarwo wagira nabwo bitewe n'imiterere y'umubiri wawe, harimo kuza kw'imihango biba mu buryo budasanzwe ndetse n'ibindi. Reka turebere hamwe umwihariko w'urushinge rugizwe na progesterone yonyine. Uru rushinge rwamamaye ku izina rya depot provera, akaba ari urushinge abenshi bakunda gukoresha cyane. Nk'uko twabivuze mu kanya gashize, uru rushinge rutuma igi ritarekura intanga ngore, rugatuma niyo haba habayeho guhura kw'intanga ngore n'intanga ngabo, nyababyeyi itakaza ubushobozi bwo gusigasira urwo rusoro ruba rwabonetse. Izi nshinge zo zitanga umusaruro ku rugero rwa 95%. Izi nshinge zishobora gukoreshwa mu gihe umugore agira ikibazo cy'umutima. Izi nshinge zishobora gukoreshwa mu gihe umugore agira ikibazo cy'imitsi. Izi nshinge kandi zishobora gukoreshwa mu gihe umugore anywa itabi, kuko iyo afite ibi bibazo ntabwo yemerewe gufata urushinge rurimo estrogene. Uru rushinge narwo rumara amezi 3, kandi narwo hari ingaruka rushobora guteza, harimo kuva hagati mu mihango. Uru rushinge narwo rumara amezi 3, kandi narwo hari ingaruka rushobora guteza, harimo kubyibuha. Uru rushinge narwo rumara amezi 3, kandi narwo hari ingaruka rushobora guteza, harimo gutwitira hanze ya nyababyeyi n'ibindi. Ese noneho ni ubuhe buryo izi nshinge bazitera? Inshinge zo kuboneza urubyaro bashobora kuzitera ku kibuno. Inshinge zo kuboneza urubyaro bashobora kuzitera ku itako. Inshinge zo kuboneza urubyaro bashobora kuzitera ku rutugu. Inshinge zo kuboneza urubyaro bashobora kuzitera ku nda. Ariko icyitonderwa ni uko izi nshinge zitagomba guhabwa umugore utwite, kuko kugira ngo ziterwe umuntu niyo mpamvu agomba kuba adatwite. Ikindi cyitonderwa ni uko izi nshinge zitangwa mu minsi 5 ya mbere y'ukwezi k'umugore, kugira ngo ibe yagira umusaruro uhagije no kwirinda ko rwatangwa umuntu yaramaze gusama atabizi. Ese gukoresha inshinge iboneza urubyaro bitanihe n'ubundi buryo bukoreshwa mu kuboneza urubyaro? Reka turebe uburyo butandatu bugaragaza itandukaniro. Itandukaniro rya mbere ryo gukoresha inshinge n'ubundi buryo bukoreshwa mu kuboneza urubyaro ni uko inshinge zidasaba gukoreshwa kenshi nk'ibindi binini bikoreshwa buri munsi. Itandukaniro rya kabiri ryo gukoresha inshinge n'ubundi buryo bukoreshwa mu kuboneza urubyaro
nuko inshinge kandi nta kibazo na kimwe zitera mu mibonano mpuzabitsina. Itandukaniro rya gatatu ryo gukoresha inshinge n'ubundi buryo bukoreshwa mu kuboneza urubyaro nuko inshinge zishobora gukoreshwa igihe umugore yonsa. Itandukaniro rya kane ryo gukoresha inshinge n'ubundi buryo bukoreshwa mu kuboneza urubyaro nuko inshinge zakoreshwa iyo umugore yananiwe ibinini. Itandukaniro rya gatanu ryo gukoresha inshinge n'ubundi buryo bukoreshwa mu kuboneza urubyaro nuko inshinge zigabanya kuba wagira kanseri y'udusoro tw'intangangore. Itandukaniro rya gatandatu ryo gukoresha inshinge n'ubundi buryo bukoreshwa mu kuboneza urubyaro nuko iyo ushatse guhagarika inshinge ntabwo bikenera kujya kwa muganga. Reka dusoze tubabwira ko inshinge n'ibinini byombi bikoresha uburyo bw'imisemburo mu kuboneza urubyaro, gusa bigatandukanira ko ibinini bikenera gukoreshwa buri munsi mu gihe inshinge zikoreshwa rimwe mu mezi atatu cyangwa buri kwezi. Bitewe n'imiterere y'umuntu, ingaruka buri bwoko bwagira ku muntu nk'uko twabigarutseho, umugore asabwa kujya inama na muganga bakarebera hamwe uburyo bunoze bwo kuboneza urubyaro mu gihe abyifuje. Reka mbashimire kuba mwafasha akanya mukabana natwe tubungabunga ubuzima bwacu. Uyu munsi twaganiriye ku buryo bwo kuboneza urubyaro hakoreshejwe inshinge, bityo tumaze kurebera hamwe itandukaniro ry'ubwoko bw'inshinge zikoreshwa mu kuboneza urubyaro. Muri iki kiganiro dusobanukiwe uburyo izi nshinge bazitera mu gihe umuntu yifuje kuboneza urubyaro, ndetse n'uburyo butandatu bugaragaza itandukaniro ryo gukoresha inshinge n'ubundi buryo bukoreshwa mu kuboneza urubyaro. Reka tubibutse ko dukora ibi biganiro tugamije guhugurana no gusangizanya ubumenyi ku ndwara abantu turwara, imiti ivura ubwoko bwose bw'indwara, ndetse n'ibiribwa bikungahaye ku ntungamubiri zifitiye akamaro umubiri wacu. Reka dusoze mbibutsa ko baca umugani mu Kinyarwanda bagira bati abatabizi bicwa no kutabimenya, natwe tukagira tuti abatarabimenya bicwa nuko batarakora subscribe kuri iyi channel Mizero Media ngo bamenye ko amagara ari ubukungu kandi ko kwirinda biruta kwivuza. Niba utarabikora, nyabuneka kandi subscribe kandi ukande kuri iyo nzogera byegeranye, kuko nibwo buryo bwonyine rukumbi buzagufasha kubona ibindi biganiro tubategurira. Ikindi kandi wadusanga no ku mbuga nkoranyambaga zacu zose, Facebook, Instagram ndetse na Twitter, ujya hashakirwa ugashakisha Mizero Media ubundi ukadukurikira. Kudusangiza ibitekerezo byanyu ni ingenzi cyane, bityo ubaye haricyo wifuza kutubaza, haricyo wifuza kudusobanuza, cyangwa haricyo wifuza kutwunganira kuri ingingo ndetse n'izindi twabagejejeho, nyabuneka twandikira muri comments hano kuri iyi channel. Mu gihe wakunze ikiganiro twabagejejeho, kanda like ubundi ntiwihererane ubu butumwa, ukoreshe ya ubisangize inshuti n'abavandimwe bawe kugira ngo nabo basobanukirwe uburyo bwo kubungabunga amagara yabo. Reka tubibutse ko dukora ibi biganiro tugamije guhugurana no gusangizanya ubumenyi ku ndwara abantu turwara, imiti ivura ubwoko bwose bw'indwara, ndetse n'ibiribwa bikungahaye ku ntungamubiri zifitiye akamaro umubiri wacu. Iki ni ikiganiro Amagara n'Ubukungu, ikiganiro mutegurirwa na Mizero Media, mukakigezwaho nanjye Nicole Giraneza. Ni ikiganiro mukurikira buri wa kabiri, ku wa kane, ndetse no ku wa gatandatu. Amahoro y'Imana abane namwe kandi tubifurije kwirinda mbere yo kwivuza.